Ngibi byabaye ku mugoroba w'itariki 15 z'ukwa kane 2024 aho byabereye mu murenge wa Kayenzi mu kagari ka Kirwa. Umuryango wa Siyomana Valens wadutangarije ko wababajwe cyane bikomeye n'ibikorwa byakozwe naho bigeze Viateur nyuma yuko ngo yimwe ku nzoga na Siyomana Valens ubwo bari bari mu kabari agafata umwanzuro wo gushaka kumutema. Yamubura agashaka gutema abana be nabo ngo babuze niko kwirara mu rutoki rwe ararukindagura ntihagira insina n'imwe isigari ihagaze. Ubundi navuye mu kazi nari mvuye gukorera amahano nakoreraga nahingaga abagabo banyweraga mu mudugudu ara mugabo bashyamiranye baratongana bamaje gutongana ubwo nageze aho ngaho ari umuturage wari watuwe arambwira ati wiyita ku rugo n'usoma amazi nk'abandi ubwo niko gutambikira yo rero njyayo ngeze yo nsangayo n'uwo mugabo nuko baricara dusoma ku mazi gakeya bashyamiranye n'umugore we. Ubwo abaturage barahungira ati rero ngaho witongana n'umugore nta kintu muri gupfa tambika ugende uje mu rugo n'umwe warasigare hano cyangwa se n'umugore agiye n'umugabo asigare kugira ngo mutaza kurwana n'inzoga nizimushiramo araza kongera afate umurongo uko bisanzwe abantu sinzi ibyabo sinasangiye nabo yazamuka ngana mu rugo ngeze mu rugo nsanga umuhungu yafashe umuhoro yatangiye gutema insina yarageje kumbwira nese shaka untemenye insina bimeze gute abaranyirukanka nyarambwira ati ninyegera ndagutema baranyirukanka nansubira ku muhanda njya gutabaza abaturage iho bari bari benshi na ba mudugudu bari bahari nuko ubwo baranyihorera bigumira mu kinywera cyakora havamo umuhungu umwe wari uhari arambwira ati rero wisubirayo atagutema ati gutema insina no gutema umuntu ni ibintu bibiri bitandukanye nuko ubwo nk'ako kanya mbwira mudugudu ni mudugudu rero ntabariza ntabwo umuntu amemeye insina zimaze nuko ubwo mudugudu aranjije ishashyira telefone ku gutwa arambwira ngo yahamagaye ngo komando ngo yahamagaye ngo ubuyobozi ngo baraje ngo badukize baraje ngo bamufate atarazi zahaza nidutuze ubwo nanjye naratuje navuze nko kugera niyahure mu muhoro bw'ubutabera ubwo inzego z'umutekano zigiye kuza wenda ziramutesha ubwo nabwo yahise wabwiye abaturage bakabasha byibura no kuba bamuhagarika gutema hagereye wenda bakamutera n'amabuye bakamukuramo mudugudu arandingana aranyihorera arambwira ngo ubwo ntawe ujya kwiyahura mu muhoro abaturage nabo baragungira barabyihorera avuga ati ntago twajya mu muhoro kandi avuga ko yahamagaye iriba ngo bibaye gutyo bangira umuntu w'injiji buriya habyari nka saa 11 za nimugoroba saa moya ziragera saa mbiri ziragera saa tatu ziragera ntago yigize ahamagara n'umukuru w'akagari byibura ngo amumenyeshe yigize ahamagara dasonga amumenyeshe yemwe na komanda hari bwarakeye mu gitondo duhamagaye igitifu aratubwira icyo kibazo nibwo nakimva ye n'ujyaga numva bavuga yuko iyo utamuguriye agacupa nta kintu ashobora kugufayigiraho ariko njyewe byari bitarambaho ubwo nanjye nuko byambayeho ingaruka zo zirahari nyinshi turi kubona ko turi guhera kuri zero twari dufite ikintu ikindi abana ku ishuri ni ikibazo nta bikoresho kandi urabona no kurya ni ikibazo ahangaha niho twarebaga icyo nsaba ubuyobozi ni uko inzego zose ziri kureba ibi bintu zabigira nk'icyabo zikabyinjiramo zikadukorera ubuvugizi zikaduha ubutabera bwihuse tukabona ibyacu kubera ko niho ubuzima bwacu bwari bushingiye. Bavuga ko bagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'ibanze ariko ngo bakanga kugira icyo bafasha ngo cyane ko yari yimye mudugudu icyo bise akayoga. Sinarareba gusiga ko nabaye umuzamu kugira ngo ngende njye kuko ubutabazi ibyo byarananiye bakoze ubutabazi bwo gufata umugore n'umugabo we kugira ngo atiyoha muri iyo mizi abuyobozi bwahageze kamere burundu bakwiye gufashwa. Babyaye ingira mugambi bamaze kubimenya bazitemye vuba ahangaha twarabimenye uburyo abayeho rero urutoki reba gutya rumeze kutyanjye ko rwari rumutungiye umuryango nawe ubwo rero haramutse habonetse nk'ubunga cyangwa ubufasha yahabwa yagombye gutabarwa bitewe n'umuryango afite
Twashatse kuvugana n'uyu mugabo wagize uruhare mu gutemagura zino nsina z'umuryango wa Sibomana Valens. Araruca rurumira yirinda kugira icyo dutangariza ibyaje no kongera gukorwa na mudugudu. Nawe wanze kugira icyo dutangariza ushinjwa n'umuryango wa Valens ko wamusabye raporo akanga kuyikora ngo kuko batatanze akayoga. Ibi nibyo byatumye tuvugana n'umuyobozi w'aka karere ka Kamonyi ku murongo wa telefone, ashimangira ko kino kibazo bakimenye kandi ari cyo bari kugikoraho nk'ubuyobozi bw'akarere ku bufatanye n'urwego rw'ubugenza cyari. Ikibazo turakizi cyabaye ku cyumweru, nyuma uwatemo insina yatanze ikirego ubu kiri muri RIB kandi RIB irimo kubikurikirana kugira ngo afashwe, hanyuma uwatemye abashe gufatwa. Ariko ikigaragara ni uko uyu watemye insina tutarimo kumubona, ngira ngo nacyo kibazo, ariko turimo gushakisha kugira ngo turebe ko ku bufatanye dukoranye na RIB twabasha kubikomeza kumufata. Uyu nguyu we ikibazo cyari cyabayemo ni uko ari amakimbirane bari bafitanye, cyane ko bafitanye isano uyu ni se wabo. Ubwo rero ikigaragara ni uko ni amakimbirane bari basanzwe bafitanye, ariko turakomeza tubikurikirane tubafashe ku buryo uyu nguyu wakoze ibintu nk'ibi bigayitse afatwa kandi turimo kubikurikirana rwose. Abaturage bavuga ko muri kano gace urugomo rukomeje gukaza umurego bitewe n'uko ngo ubuyobozi bubirenze ingoyi, bagasaba ko uyu mugabo watemye runo rutoki yakagombye gufatwa akabiryozwa aho kugumya kwidegembya ku musozi. Kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru n'ubwo ubuyobozi bw'aka karere bwari bwatangaje ibi, twari dufite amakuru ko uyu mugabo watemye urutoki yari akirimo kwidegembya mu tubari turi hafi aha. Ubwo ubuyobozi buragira icyo bukora, uyu mugabo akaba yaryozwa ibyo yakoze, tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Kayenzi wo mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda. Ndindahiro Valens papi. Uriya musirikare waje kumbwira ko yaguze umutungo yajyaga hano mu rugo iwacu, bazirakambye ka Pascal abantu uyu ni inshuti yanjye, ni umusirikare mugenzi wanjye dukorana. Umutoni wa Se Josiane nk'uko bigaragara mu masezerano y'ubugure ku itariki 15 Kanama 2015 afatanije n'umugabo witwa Kanamugire Pascal wabanaga na nyina ariko batarasezeranye mu mategeko, iki gihe yari akiri mu ngabo z'u Rwanda. Aya masezerano agaragaza ko bombi bafatanije baguze isambu mu mudugudu wa Gihuke akagari ka Gako umurenge wa Masaka mu karere ka Kicukiro, nyuma yo kugura ubutaka baje kubwubakaho inzu. Gusa yaba Umutoni wa Se Josiane na nyina bavuga ko batunguwe no kubona icyangombwa cy'ubutaka cya burundu cyanditse kuri Kanamugire Pascal wenyine, aho ngo yababwiraga ko azagihindura agashyiraho uyu mwana w'umukobwa bafatanije kugura ubu butaka. Nza kubona icyangombwa cy'uko Kanamugire Pascal ariwe twari twaraguranye umugabo wa mama ko yakiyandikishijeho wenyine. Nyiraje muri vakanse umwana ajya mu shambure gukora isuku abonamo icyangombwa cyanditseho Kanamugire Pascal 100%. Arabaza ati se kuki mwiyandikisheho ubutaka mwenyine kandi nanjye mufiteho uburenganzira? Umugabo aramubwira ati nta kibazo, gye tuzajya ku cyangombwa twese. Uyu muryango bavuga ko kuva ubwo batangiye gutotezwa babuzwa epfo na ruguru, kugeza ubwo Pascal yabakangishije kenshi kuzabica nk'uko Josiane na nyina Ingabire Louise babigarukaho. Agahora ashaka akajya ambwira ngo nge nzakwica, ndamubwira nti gye rwose kunyica ntago rwose bizakunda, kereka Imana niba yantanze. Afandi Kayiranga yari umuyobozi we, ndamubwira Afandi Kayiranga ndagushaka mu rugo. Nabitwa Bakananga barawuru bakoranaga baza hano, ambwira ati Pascal wagabanije inzoga ko zituma wangiza umuryango zigatuma uteza umutekano muke, wagabanije guteza akavuyo mu rugo. Aza ansora mu nzu amenagura inzugi n'ibirahure akubitaho n'imipanga n'inzugi zirabigaragaza ko nabyetse ubuyobozi, aho yagiye atemagura n'imipanga ngo nisohoke mu nzu. Kanamugire Pascal icyo gihe yari umusirikare mbere, yari umusirikare w'umusajenti wa V3. RIB imubwira yuko ngo kunyandika ku cyangombwa, twarangiza tukagurisha tukagabana kugira ngo amakimbirane arekere.
bavuga ko baje gutungurwa no kumva ko inzu barimo yagurishijwe aho babwirwaga gusohoka ngo bitabaje inkiko maze Josiane nk'uko bigaragazwa n'umwanzuro w'urukiko iyi mitungo ishyirwaho itambamira kugeza igihe urubanza Josiane yarezemo Kanamugire Pascal ruzaba rumaze gucibwa ngo Kanamugire yaje gukorana na mugenzi we witwa Habumugisha Abubakar bari basanzwe ari inshuti ndetse banakora mu gisirikare ariko Kanamugire akaba yarasezerewe mu gihe Abubakar akiri mu kazi ngo Habumugisha yagerageje kubasohora muri iyi nzu na mbere hose ariko aza kubwirwa we muhesha w'inkiko ko batabifitiye ububasha kuko iyi mitungo ikibazo cyayo inkiko zitaragifata umwanzuro bitewe n'uko washyizweho itambamira umwana atanga ikirego cyihuse akiburana mu rukiko akimaze kukiburana babuteka ko urukiko tegeka yuko nta ubutaka nta kintu cyo kubukorerwamo nta n'uwabuturamo wundi kireka ikirego cy'umutoroso Josiane kirangiye ku yandi senta bankiramo itambama y'iminsi 33 y'agateganyo iyo minsi 33 mitanangiraho n'ikirego cyihutirwa cyo gushyiramo caviet burundu paka rwa rubanza rwanjye natanze rwo mu mizi rurangiye mosiye bamubwira yuko agomba gutegereza imanza zanjye kuri rigo niko bamubwiye hari kuri polisi niko bamubwiye Uyu muryango bavuga ko mu ntangiriro z'uku kwezi kwa kane batunguwe batari mu rugo no guhamagarwa n'abaturanyi bababwira ko polisi n'inzego z'ubuyobozi baje mu rugo bakabasohorera ibintu byose biri hanze ndetse nabo bahageze basanga niko biri gukorwa ibintu bishizemo bipakirwa imodoka bijyanwa gukodesherezwa imiryango y'inzu ihindurirwa ingufuri ubundi bo barara hanze ubwo twaganiraga nabo barimo banyagirwa bavuga ko batamenyeshejwe ahajyanwa ibintu byabo twaraye hano hanze Nubu niho mudusanze n'imvura iriho ngo mbona ko turatunyagirwa na karengana gakabije kandi nta nyandiko ivanamo umutoroso Josiane igaragaza ko yatsinzwe aravuga ati jewe impamvu dutwe dusaba ubutabera nuko dusaba ko urubanza rwa Josiane rwaba kuko twerako turejeje amategeko y'urubanza ruzanzura tukazemera icyo ngicyo nuko mwadusanze ahangaha niho naraye nge n'umubyeyi wanje n'umukozi nabansaba rero leta y'igihugu cy'u Rwanda ko yandenganura kandi ikandenganura kuko nakoreho hoterwa ku mugoroba rikabijemo kuko ndimo ndahohoterwa kandi kurara hanze ndi kwanyagirirwa nk'uko mwana hansanze na hantu mfite ho kuba abaturanyi b'uyu muryango bavuga neza ibyawo n'iyi mitungo bagasaba ko uyu mwana Josiane yahabwa ubutabera niyo Ruwize yaba nta ruhara afite kuri umutungo indayo bararanye niba yishyura yagombaga kugurisha umutungo akawurya wenyine nta n'imperekeza muhaye kandi rwose turabizi ko aha hantu ari Ruwize yaba kubumbisha ni Ruwize yaba kubakisha ni wahembaga abafundi n'abayede ibyo byose byakorwaga tureba nk'abaturanye bamwambitse amapingu pe baramufata nyine bararwana bameze nk'abagundaguranye kuko yarangaga bamwakana telefone bamwambika amapingu kubera yari yavuze ati ntabwo mubisohora ubwo rero bamwambitse amapingu ibintu batangira kubitunda babijyana ku muhanda babishyira mu modoka baraye hanze asaba Leta yacu ngo irenganure Josiane arimo ararengana ari umwana muto w'umukobwa nuko ndabisaba pe barenganure Josiane niba bavuga ngo Ruwize ari umukozi reka twemere ko Ruwize ari umukozi wabo ariko se nyirubwite we ko arimo arabirenganiramo kandi afiteho ububasha noneho jyewe nishinganisha mu rwego rwa gisirikare muri MINADEF noneho ubushinjacyaha bwa gisirikare buza hano gukora iperereza bubaza abaturage bavuga ati umubyeyi rwose ntasinzira buri munsi araterwa amabuye n'umwana bari mu nzu avugana na BTN TV umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Masaka Bwana Rufedi avuga ko ibyakozwe bari bagaragarijwe n'umuhesha w'inkiko ko bigomba gukorwa kuko bikurikije amategeko bo bagombaga kurengera inyungu z'umuturage ariyo mpamvu bamukodeshereje ahashyizwe ibintu bye akaba adahuza n'uyu muryango kuko we avuga ko aho uyu muryango wakodesherejwe igihe cy'amezi abiri bahamenyeshejwe ibi ntabivuga kimwe n'uyu muryango wo bahakanira aya makuru kureba bakavuga ko ibyo bakorewe ari akarengane bagasaba kuba barenganurwa n'inzego zitandukanye muri iki kibazo bafite twagerageje kuvugana n'umuhesha w'inkiko w'umwuga waje gushyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko mu gihe uyu mwana w'umukobwa atarahabwa ubutabera dore ko urubanza rwe ruri mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka ariko ntibyadukundira iyi nkuru tukazayigarukaho mu makuru yacu ataha Ibarushimwe biwe Kevin Christian BTN TV i Kigali.